last happy memory. biriya nibyo by'ibihe bya nyuma twibuka twishimye. Mom either cried all day, mama yahoraga arira umunsi wose, or she slept all day because of the pills. cyangwa se akirirwa aryamye umunsi wose kubera ibinini yabanywa yanyweye. Alex kari gato Just you. karabyuka nuko byari bimeze. Mom went missing too. umaze kugenda si we wabuze wenyine, na mama yabaye nkaho tumubuze kandi ahari. You see, I never forget. none sinjya mbyibagirwa. One day Eve was up during that night, umunsi umwe crying in bed. Eve yari ari kurira ijoro ryose ari hejuru, ari kurira ka Eve ni ka kana karwaye umutima gato. Face was blue, isura yari yabaye ubururu so hard she couldn't breathe. kubera ko kuhumeka byari byamunaniye. Alex kari hano Die. narabibonaga kari bupfe. So every night, I made sure to check on her. buri joro rero nafashe umwanzuro ngo nzajya njya kureba kameze neza. nanjye nafashe inshingano nkiri muto kubera wowe. Although it was hard on rainy days. noneho byagera mu minsi y'imvura bigakomera kurusha. The thunder. kubera yuko Karina yatinyaga inkuba. akarira kabaga karyamye hano. inkuba zakubita akakarira kari akana gatoya. Alex yafashe inshingano nawe akiri muto zo kwita kuri barumuna be kubera ko nyina yari amaze kurwara arembye. ingaruka zo gushimutwa k'umwana we mukuru zari zaramugezeho. Yesterday I was playing, and I could barely stay awake. ku manywa nirwaga ndi gukina ariko ibitotsi bimereye nabi nenda gupfa. Good thing Father got back on his feet. icyiza ni uko papa yaje kugaruka nyuma Took charge. tukagabana inshingano. Labor. He took the nights and took the days. papa yafashe umwanzuro ko azajya Child, yita kuba atwitaho ku manywa, nanjye nkafata ijoro. I had to take care of this sibling. nagombaga kwita kuri barumuna banjye, bashiki banjye batoya. I couldn't upset Mom. sinagombaga kurakaza mama. You were upset enough. kubera ko yari yararakaye bihagije. sibyo mama, wari wararakaye bihagije. So, how do you miss your mother when you live with her? hanyuma ngansobanura, uzi gukumbura nyoko mu bana. You see, I have one more memory. It's good. niba ari ikintu kimwe nibuka cyiza. One day Mom was crying, Ali, my son. umunsi umwe mama yari ari kurira, amarira yamureze, ari kuvuga ati ari mwana wanjye uri he. I went to your room, ndangije njya mu cyumba cyawe and I put on your clothes. nambara imyenda yawe. ngiye mu cyumba cyambara imyenda ye. Alex kari kakiri gato. I thought if I wore them for Mom, she would love me. naravugaga, natekereje ko ninambara imyenda yawe nkajya imbere ya mama ari bunkunde The way she loved you. nk'uko yagukundaga. the way she loved you. nk'uko yagukundaga. You know what she did? uzi icyo yakoze? Made me take them all off. yahise ahuramo iyo myenda. iyo myenda yihuyemo yarayinyambuye. And she held them and kept crying. arangije arayifata, arayipfumbata, akomeza kurira. yarayicigatiye akomeza kurira. As valuable to her as your clothes were. tekereza ko imyenda yawe yari ifite agaciro kurusha njye mu maso ya mama. Us alongside you. While we were in the same house. kandi njye na mama twabanaga mu nzu imwe. imyenda yawe yadushaga agaciro mu maso ya mama. You weren't the only missing child. rero wikuza wibaraguza, hano ntabwo ari we mwana wenyine wabuze muri uyu muryango. natwe dufite ibikomere byacu. utaza kuza hano wibaraguza. One thing. ikindi kintu kimwe,
You were not the only loser in this. mama ntabwo ari wowe wahombye wenyine muri ibi. Wapi? You were not the winner either. nta nubwo twatsinze. Alex, listen to me. Alex, Please. mama. It doesn't hurt me anymore. N'ubundi ntabwo bikimbabaza humura. If you've anything else to say, tell it to the Alex over there. Nimba ari icyo ufite cyo kuvuga kibwire Alex uri hariya wari ukiri umwana umusaba imbabazi. Kuko ubu njye narakuze ntago wazinsaba n'ubundi ntago bikimbabaza. Ariko nyiri umwana icyo gihe byarambabazaga. Kalila. I don't want to get in the way. Njye nta muntu nshaka kugira mu nzira.